Haleluya, haleluya, Imana ishimwe cyane, icyubahiro n'ikibi cy'Imana ibihe byose. Ndagusuhuje nkwifuriza amahoro y'Imana, umugisha Yesu atanga nuboneke ku buzima bwawe, imbaraga n'imbabazi z'Imana biboneke ku bawe bose. Ibyo ugerageza gukora byose Imana ibiha umugisha. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. None turi kuwa gatandatu, itariki ni 10, ukwezi ni ukwa gatanu, umwaka ni 2026. Reka nkubwire, Dawidi yigeze yuzura umwuka, yandika Zaburi 125, aravuga ngo abiringiye Uwiteka abo ngabo bameze nk'umusozi witwa Siyoni, kandi utabasha kunyeganyezwa. Jambo ryo rirambwira ngo nk'uko imisozi igose Yerusalemu, niko Uwiteka agose abantu be. Reka mvugane nawe, Uwiteka arakugose ntacyo uzaba. Uri muri asiranse y'ijuru, uri mu burinzi bw'ijuru. Imana y'amahoro nikugirire neza. Kuboko kwiza kw'Imana nikuboneke kuri wowe. Izera Imana iracyashoboye. Abagirane kuko umucyo wawe. None turasoma ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, ibice byaho ni 30, umurongo waho ni 8. Haranditse ngo kandi kuri uwo munsi niko Uwiteka Nyiringabo avuga, nzavuna imbago yashyize ku ijosi ryawe, nzaguca ku ngoyi abanyamahanga ntibazamugira ikiretwa ukundi, ahubwo bazakorera Uwiteka Imana yabo na Dawidi umwami wabo, uwo nzabimikira. Nuko rero ntutinye Yakobo we, mugaragu wanjye, niko Uwiteka avuga. Nawe Isiraheli ntiwihebe, kuko dore nzagukiza nkuvanye kure n'urubyaro rwawe, ndukuye mu gihugu cy'uburetwa bwabo. Kandi Yakobo azagaruka ashyikije umutima mu nda, kandi aruhutse, ntawe uzamutera ubwoba, kuko ndi kumwe nawe, niko Uwiteka avuga. Ngira ngo ngukize, kandi nzatsemba rwose amahanga yose nabatatanirije, ariko weho sinzagutsemba rwose, ahubwo nzaguhana uko bikwiriye, kandi ntabwo nakureka ntaguhannye. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Aya magambo aboneka muri Yeremiya ibice byaho 30. Imana y'amahoro ivuganye nawe, iravuze ngo kandi kuri uwo munsi, kandi kuri uwo munsi niko Uwiteka Nyiringabo avuga, nzavuna imbago yashyize ku ijosi ryawe. Hari imbago washyizwe ku ijosi ryawe. Reka nkubwire, hari uburetwa umaze iminsi. Hari igihe umuntu ubaho mu buzima, ukaba mu buretwa, hakaba imbaraga zitsikamiye ubuzima bwawe, hakaba imbaraga zinaniza ubuzima bwawe, hakaba imbaraga zikuri kubikanu neza neza. Urakora, uragenda, ariko hari imbaraga zikwicariye, hari imbaraga zigutsikamiye, hari imbaraga zikugendaho, hari imbaraga zikunaniza. Imana y'amahoro itugereza. Rero ngo kandi kuri uwo munsi niko Uwiteka Nyiringabo avuga, nzavuna imbago yashyize ku ijosi ryawe, nzaguca ku ngoyi abanyamahanga ntibazamugira ikiretwa ukundi. Imana y'amahoro uyu munsi iguce ku ngoyi. Imana y'amahoro uyu munsi iguceho uburetwa. Imana y'amahoro uyu munsi igukureho igisuzuguriro. Imana y'amahoro igukureho iminyururu. Imana y'amahoro igukureho imigozi. Imana y'amahoro iguhagurutse. Imana y'amahoro ikurwanirire. Imana y'amahoro ikwishimire mu izina rya Yesu. Kandi kuri uwo munsi, haleluya, uwo munsi nta wundi, reka uwo munsi uba uyu munsi. Uwo munsi ni uyu munsi Uwiteka aje gukora ibikomeye. Ni uyu munsi Uwiteka aje kubamba amahema. Ni uyu munsi Uwiteka aje guhindura ibyanze guhinduka. Ngo kandi ngo nzaguca ku ngoyi abanyamahanga ntibazamugirira ikiretwa ukundi, ahubwo bazakorera Uwiteka Imana yabo na Dawidi umwami wabo, uwo nzabimikira. Nuko rero ntutinye Yakobo we. Haleluya.
nuko rero ntutinye Yakobo we. Haleluya. Yakobo we ntutinye. Izina ryawe rishyira, urimo urabwirwa uyu munsi ngo ntutinye. Iri jambo ryitwa ntutinye ndikunda cyane. Ubuzima urimo uranyuramo, intambara urimo uracamo zose, ntutinye. Ndavugana nawe, ntutinye mama. Ndavugana nawe, ntutinye wa mukobwa we. Ndavugana nawe, ntutinye. Uko byaba bimeze kose, ntutinye. Ndavugana nawe, ntutinye. Nuko rero ntutinye Yakobo we, mugaragu wanjye, niko Uwiteka avuga. Nawe Isiraheli ntiwihebe. Umva ijambo ririmo hano ngo ntutinye. Haleluya. Ariko mucyo nkundira Imana, ni Imana itureberaho twe tutareba. Ni Imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twebwe twatekereza. Ijambo riravuze ngo ntutinye. Ijambo riravuze ngo ntutinye. Haleluya. Umva mama, ntutinye. Nubwo uri mu bibazo, nubwo uri mu bukene, nubwo uri mu madeni, nubwo hari igisuzuguriro kikuriho, ariko ijambo riravuze ngo ntutinye. Ijambo riravuze ngo ntugire ubwoba. Ijambo riravuze ngo ntiwihebe. Ijambo riravuze ngo ntutinye mama, ntutinye wa mukobwa we, aho uri hose ntutinye. Umva wa musore we, ntutinye. Umva wa mugabo we, ntutinye. Haleluya. Hari Imana imanutse, manuwe no kukurwanirira. Warebaga imbere yawe ukabona ni ubukene, wareba imbere yawe ukabona ni uburwayi, ukabona ni amadeni, ukabona ni igisuzuguriro, ariko Imana iravuze ngo ntutinye Yakobo we, ntutinye. Izonima shano wiribirifai lelebota nini topevo niya ayibefodrere mekotaya yayiwe, ntutinye. Imana iravuze ngo ntutinye. Haleluya. Imana iravuze ngo ntutinye yewe mama. Imana iravuze ngo ntutinye. Imana iravuze ngo ntugire ubwoba. Imana iravuze ngo ntiwihebe. Imana iravuze ngo ntutinye. Iravuze ngo ntutinye. Niko Imana y'amahoro ivuze. Ntutinye yewe Yakobo we, mugaragu wanjye. Umva icyo kintu ariko. Imana iravuze ngo ntutinye yewe Yakobo we, mugaragu wanjye. Ariko none hazamurira Imana icyubahiro kuko Imana irakuzi. Iravuze ngo ntutinye yewe Yakobo we, mugaragu wanjye. Bivuze ngo Imana yakumenye amazina. Imana yakumenye amazina. Iravuze ngo ntutinye yewe Yakobo we, mugaragu wanjye. Haleluya. Ntutinye. Ntutinye yewe Yakobo we, mugaragu wanjye. Haleluya. Niko Uwiteka avuga. Nawe Isiraheli ntiwihebe, kuko dore nzagukiza nkuvanye kure n'urubyaro rwawe, ndukure mu gihugu cy'uburetwa bwabo, kandi Yakobo azagaruka ashyikije umutima mu nda. Haleluya. Imana y'amashimwe cyane. Ikintu cyo gushyitsa umutima mu nda. Umva ariko Imana, cyo nkundira Imana ni umubyeyi. Cyo nkundira Imana iramenya. Haleluya. Ariko kurikira Imana nshuti y'umusaraba, kurikira Imana. Reka nkubwire, niba hari ikintu kibaho cyiza kiryoha ni ugukorera Imana. Kibaho cyiza kiryoha ni ugukurikira Imana, ugakurikira Imana n'umutima wawe umwe. Haleluya. Ugakurikira Imana n'umutima wawe umwe. Haleluya. Ariko ngo nkuvanye kure n'urubyaro rwawe, ndukuye mu gihugu cy'uburetwa. Mu yandi magambo, n'urubyaro rwawe kubwo gusenga kwawe Imana irukuye mu gihugu cy'uburetwa. N'urubyaro rwawe kubwo kwinginga Imana kwawe Imana irukuye mu gihugu cy'uburetwa. Urubyaro rwawe kubwo kubana n'Imana, kubwo kugendana n'Imana. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Byukura bagirane kuko umucyo wawe. Urubyaro rwawe Imana iruvanye mu gihugu cy'uburetwa. Haleluya. Iruvanyeyo niko ivuze. Iruvanye mu gihugu cy'uburetwa. Imana iruvanyeyo. Abana bawe Imana ibavanyeyo. Imana irabagaruye. Imana irabazanye, ibavanye kure, ibavanye hirya, ibavanyeyo, irabazanye. Imana y'amahoro iguhereza umugisha. Imana y'amahoro ikomeza kukwiyereka no kukwigaragariza. Mana, ndagushimye kubaho uyu bwoko bwawe. Mana, ijambo ryawe riravuze ngo ntutinye.
Mana we uhaye abantu bawe ihumure. Ariko ndasengera uyu muntu warunkurikiye Mana, muramburira ikiganza. Uyu muntu warunkurikiye mwiyereke, uyu muntu warunkurikiye mwihishurire, uyu muntu warunkurikiye mwigaragarize. Ndasenze ngo ufungure imiryango, ndasenze ngo ureme ikintu kidasanzwe, ndasenze Mwana itamururira umukobwa unkurikiye, itamururira umugabo unkurikiye, umusore, abamama, abo bose bagirire neza Mana. Baramburira ikiganza kimwe gikiza, ikiganza cyawe kimwe gitabara. Uyu muntu ufite amadeni mwishyurire Mana, uyu muntu ufite uburwayi mukize, uyu muntu uboshywe n'abadayimoni mukureho abadayimoni, uyu muntu wabuze urubyaro muhereze urubyaro, uyu muntu wabuze urushako Mana muhereze gushaka mu izina rya Yesu. Uyu muntu urugo rwe ruhora rusenyuka, nawe ndamusengeye Mana, muhoza amarira. Genda Mana, abantu bakureho icyangiro, bakureho igisuzuguriro, bakureho uburetwa, bakureho iminyururu, zoni mashando iribirifani, bakureho iminyururu. Yesu we, bakureho iminyururu. Urakoze Mana, ukoze ibikomeye, icyubahiro n'ikibi cyawe Yesu, amen. Imana iguhe umugisha aho ugiye gufata iyi video, sharinga iri jambo ry'Imana, risharinga abantu batanu. Ukiryumva urisharinga, ukiryoherereza abantu batanu. Imana iguhe umugisha, Imana ikwibuke. Ukibikora Imana ikwibuke. Ngusabiye umugisha, ndi umuhesha w'umugisha. Ngusabiye umugisha. Kora subscribe niba utarayikora. Ukiyikora umugisha w'Imana ukubeho. Ukiyikora Imana ikwagure, ukiyikora Imana ikuzamura. Kanda like, comment yawe ni ingenzi. Imana ibaha umugisha, byukura bagirane kuko umucyo wawuje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Reka nkubwire ngo ijambo ry'Imana ryo nakagaruka. Gubwa neza, ineza y'Imana nikomeze kuko umaha ibihe byose, mu izina rya Yesu Kristo umwami w'amahoro, amen. Shalom shalom.